Hey guys, twagarutse reka twige scratch noneho. Ye guhera from scratch and then tuzagenda twiga gake gake ku buryo bizarangira. Content yose imenye ibyibanze gukora do programme nkuko bisanzwe n'ubundi. Scratch in the programming environment ituma wenda ushobora gukrea cyangwa se gukora animation runaka, game runaka, ni basic, ni kandi scratch kisa cyayo imyaka yariyo yose wayiga ukayimenya yanagutunga ukazajya ukora ibintu bitandukanye. Ikindi cyane cyane nk'abana, abana biga bakiri muri primary schools from P4, P5, P6 ushobora kwiga iri academic ni units baziga, kandi ICT nagigombera ngo warabyize mu ishuri. No practice makes understanding, so reka dutangire scratch yacu. Tugiye gutangira this is introduction, ni episode ya mbere dukoze, turaje turita tureba n'ibikurikiye. Noneho scratch yacu iteye, reka turebe hano. Tugiye kugenda dusobanura akantu ku kantu kugira ngo bitworohere. Ni ukuvuga ngo kaduhere nk'hano kuri menu. Sorry. Okay, turebe hano. Kambere wenda ni menu nk'ibisanzwe. Hano ureberamo amafayiro ahari kuri tab. Tab n'ibisanzwe, hano haba harimo kode, hakaba harimo bakwereka amatabs y'amakode ya costumes na sound. Innovators, script area. Niho wandika amakode yawe. Hano ni, hano tugeze kuri kare, the block description. Hano haba hari kuvuga ngo ni ibijyanye no kugenda, ni uburyo bigaragara, amajwi, event runaka, ku controller sensing, ama operation nayo abarimo. Hano ni ama variables ushobora gucreatinga. Aha ni blocks ushobora gukora incya. Reka dukomeze, hano ni stage, kuvuga ngo niho turebera ibiri gukorwa, icyo izi code zacu ziri kudu. Ndakaza sprites list. Aha ngaha dushyiraho aba tukise sprites, ni utungutu ndaje mu kanya turita tutureba. Sprites ni izi ngizi, ariyo iyi dufite ni cut sprite. Ikindi twavuga, hano haba hari amatutorial ushobora kuragenda ukareba. Iyi ni editing ibisanzwe, hano ni file. Iyo ugize hano ni indimi. Iyi version ni recent version, ni update, nta Kinyarwanda kirimo, ariko izisanzwe Kinyarwanda kizamo turaje tuzakareba. Ikindi twavuga ni aha ba parameters amaxes, ni ukuvuga ngo iyi sprite ya cut sprite ra coordinates, yes kazite coordinates zayo kuri x iri kuri iriya, kuri y iri kuri -23. So in this stage jumps background, iyi ni black, ni white stage dufite. Aha ngaha ishatse witwa clicker kaza ni mass stage, see. Ikindi twavuga, yes, ini zoom in, ini zoom out, ini ko 50-50. Urabona aha ngaha, izi ni block palettes, bayita block palettes. Kuvuga ngo niho izi block ziza, izi nizo pieces za block. Wenda block, ini block, ini block, ini block. Izi zikaba block description, icyiciro. Tuvuge niba ari motion, block ya motions. Bijyanye n'ibyo kugenda cyangwa se kugendesha, turaje turebe gato aka exercise gato. Ikindi aya ni amakomande, aya ni amamoshoni, ibijyanye na motion turaje ari byo tubanzaho, ibindi tuzagira tubyiga gake gake uburyo bizajya kurangira.
Aha, iyo ukiritse kuri kariya kadarapo, kariya akangaka, kuvuga ngo kode zawe zitazitangira kuranin. Excuse me a bit. It's okay. Akangaka, kode zitazitangira kuraninga. Noneho wakongera ukakirika kuri aka, kode zigahita zihagarara. Aha, iyi ni stage twayibonye, ariko reka tuvuge kuri tuno tuntu, utungutu ni view, cyangwa se area uri gukoreramo ukira biteye. Iyo ukiritse hano, ubu iyo turi gukoreramo ni aha, ni hagari, na hano ni hagari. Noneho iyo ukiritse kuri iyi ngiyi, turi gukorera kuri iyi niyo elective. Iyo ni full, iyi ni full. Iri active ni iyi ngiyi, ariko iyo ukiritse kuri iyi ngiyi, bahita bazana iyi block description, no, iyi script area itiba nini. For example, ushobora kuba wanditse codes nyinshi, code zabaye nyinshi, cyangwa se aya ma palettes yabaye menshi utari kuyabona ukirika hariya. Iyi stage ikaba ntoya, ahandi yo code ukaba uzibona. Aha ngaha niyo bita code. Okay, numva ibi bibaye, this is a basic. Ibi ni turabikurikira muri episode ikurikira.